Judith, umeze gute? Naramutse. Umeze ko tuzindukiye. Nabazindukiye tuje mbega tuje mu bintu by'ibiryo mbega tugomba kuzinduka. Iyo mugiye guteka murazinduka. Mumeze nk'abagiye kubihinga mbega. Twaje naje mu marushanwa yo guteka nkabanje nka judge. Yes, bikaba biri bubere Musanze. Okay, well, baguhisemo nk'umutetsi mwiza. Yes, kuko ndi umutetsi mwiza. Muzima actually, yes. Actually, n'ubwa mbere ugiye kujajinga ibyo bintu. Yes, n'ubwa mbere ngiye kubijajinga ariko nyine bitewe n'ukuntu ari ibiryo kandi nkaba nkunda ibiryo. Nta yindi family ufite hano? Barahari ariko nyogokuru wanjye niwe wari muntu. Mbega ukomeye mu buzima bwanjye kuko papa wanjye yarapfuye ku rugamba then mama nyogokuru niwe nari nsigaje nyine nk'umuntu wa hafi mfite abatante mfite aba onkle ako nyine nk'uko tubizi twese iyo wamaze gushaka hanze uba wabaye uwabariye so ntabwo unapfa kuvuga ngo ngiye mu Rwanda gusura umutante cyangwa umu onkle. So I haven't been back kuko nyogokuru wanjye umuntu nazaga kureba kenshi ntabwo agihari. Dusoza uvuye muri Amerika uvuye mu biki? Nari ndi muri Amerika for New York Fashion Week. Yes, byagenze neza. And then yeah, now ubu ngubu naragarutse Kampala kuko mfite projects nyinshi ngomba gukora. Mfite project ndimo gukora i Bugande ihagararira igerageza guhagararira abakobwa cyangwa abantu baba bafashwe ku ngufu cyangwa sexually assaulted. So nibyo ndimo gukora. Nuko ari ibintu byambayeho. So nkabanzi uko byankosheje ku mutima. So niyo mpamvu kuva navuga uko byangendekeye nagize abakobwa benshi batangiye kunyohereza ama email bambwira ati birimo kutubaho byarambayeho ariko ntabwo mfite ukuntu nabivuga nta muntu nabibwira. So byatumye mvuga byambayeho ariko Imana yaramfashije mbicamo ndi muzima. So ndavuga reka mpagarare nkore iyo proje fasha abandi.